Irebye ibona ko igomba kurema n'ibiguruka mu kirere. Ahangaha nibwo naho iyi nyoni ya autruche yabayeho. Urumva ni mu myaka ibihumbi n'ibihumbi bishize. Si ibyo gusa kandi, mu bihugu nka Goguryeo cyangwa se Goguryeo, ahangaha ni mu bwami bwikusanyije bukavamo Koreya tubona uyu munsi, abasirikare ku rugamba bararwanaga, ariko mu kurwana bakarwana babanjije, mbere yuko bajyaga ku rugamba babanzaga gushaka ino nyoni cyangwa se ino nyamaswa bita autruche, bakabanza kuyibaga bakarya inyama zayo. Si ibyo gusa kandi, bafataga n'amagi yayo bakayamena, bakisiga umureti wayo cyangwa se igi ry'imbere ryayo. Ibi ngibi byabafashaga iki? Byatumaga bagaragara nk'abanyagitinyiro ku rugamba, bigatuma barwana bivuye inyuma bagatsinda umwanzi. Ubundi mu ifondwa ry'ubwami cyangwa se